Rachel Gray, it will be okay, ntacyo bizaba bintwaye. Are we gonna Ese ibi bintu make tuzabishobora? it? Is this gonna hurt? Cyangwa bizarushaho kutwongerera uburibwe? Oh, Kuko we can try to sedate buri gihe tugerageza kubikemura, but that never ariko n'ubundi ntacyo bijya bitanga. works. I start Njyewe to natangiye gutekereza imagine a world isi where we don't tuzabaho ariko ntaho dufite ho guhurira, collide. tutakiri kumwe. It's making Gusa ameze me nk'urimo witera sick, but icyuma. we'll heal Gusa ariko and the tuzakira. sun will Kandi izuba rizongera ritwakire ryake. If you tell me you're leaving, Nuramuka umbwiye ko ugiye, I'll make it easy. nzabyoroshya. It'll be okay. Ntacyo bizaba bintwaye. If we can't stop the bleeding, Niba tutashobora guhagarika we don't have gukomeretsanya, to fix nta mpamvu yo it. kwirirwa We turwana don't nabyo, have to stay. nta n'impamvu yo kugumana. I will love you either Kuko n'ubundi way. njyewe nzagukunda mu buryo bwombi, twaba turi kumwe, twaba tutari kumwe, nzagukunda, ntacyo bizaba bintwaye. Reba inzozi zacu z'ahazaza zirimo zirakenderera mu mwijima, kandi nta n'impamvu igihari yo kwibabaza. Nta kintu na kimwe kigihari cyatubera impamvu yo kwibabaza, kuko natangiye gutekereza isi tuzabamo tutakiri kumwe. Meze nk'umuntu urimo witera icyuma. Birimo birandwaza, ariko tuzakira kandi izuba rizongera ritwakire. Numbwira ko ugiye, nzabyoroshya, ntacyo bizaba bintwaye. Niba tutahagarika gukomeza dukomeretsanya, nta mpamvu yo kwirirwa turwana nabyo ngo tubikemure, nta n'impamvu yo kugumana, kuko ntako tutagize. Njyewe nzagukunda mu buryo bwombi, twaba turi kumwe, twaba tutari kumwe, ntacyo bizaba bintwaye. Wenda hari bizaryohera cyangwa bizansharirira, ariko nzihangana ndwane nabyo, ntacyo bizaba bintwaye. Nzagukunda uburyo bwombi, twaba turi kumwe, twaba tutari kumwe, bizandyohera cyangwa se bizansharirira cyangwa se bizambihira, gusa ariko ntacyo. Reba, ese niba inzozi zacu zirimo zikenderera mu mwijima, reka tubyihorere. Nzagukunda mu buryo bwombi, twaba turi kumwe, twaba tutari kumwe. Thank you very much.